Nadine arashimirwa ko yubahirije ibisabwa abahabwa inkunga y'ingoboka. Obama we ntavuga rumwe n'ababyeyi be ku bijyanye no gusubira ku ishuri. Nurunana. Urumva wategereza gukira ibisebe neza ukaziga ryari mwana we? Nyine mureke mbanze nkire neza n'inkovu. Oyoba. Icyo gihe wamara umwaka wose rwose wicaye. Karise nshaka kusibira rwose mwana wanjye. Imyigire ya Obama urayizi. Yiga ari ugusunikiriza. None ubabonye urwitwazo. Reka arabizi ko rwose kugira ngo twumvikane ari uko yiga. Sibyo ba? Ndabizi ariko ndacyarwaye papa. Ahubwo rero ugenda nzanira ikaramu mbe ngutoza kuzagifatisha ikaramu izo ntoki eshatu zisigaye. Ubuse koko nzabigenza ne papa. Hasige ahagiye gucika rwose hacika izo mfatisha. Mwana wanjye se byabaye byarabaye. Uzihangana nyine ukoresha izo usigaranye. Obahumura. Guhera ubu ndagutoza kwandika kandi rwose bizagenda neza. Papa uhora bivuga nkaho byoroshye rwose. Aha oya. Simvuze ko byoroshye. Ariko gushaka ariko gushobora mwana wa. Nza abantu bafite ubumuga rwose bakomereye kuruta n'ubwo bwawe kandi hari byinshi bashoboye kugeraho rwose kubera ko bashyizemo imbaraga. Kuko bizeye ko ibintu byose bishoboka, kuko bizeye ko kugira ubumuga bitavuze kudashobora. Cyane rwose. Niba se umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yiga kaminuza kandi atabona, undi akiga kaminuza tumva atavuga, ni gute wowe wacika intege Oba? Simbizi mama. Iyo utazi ni iki? Igeno uzana ikaramu gukoresha imyitozo. Ubundi witegure gutangira ishuri rwose kandi bizagenda neza humura. Uzanatsinda ndetse rwose nushyiramo ubushake bizagenda neza. Kumpagaritse surashaka ko nguha rifite nka kugeza ku kigo nderabuzima Nadine. Oya giti nuko nyine mbonye mugiye nkagira ubwoba. Sinzi n'ibyo navuze byose bari abantu mwazanye babyumvise neza. Nukuri mfite ubwoba. Ubwoba bw'icyo ubwo Nadine? Nese ko nabonaga abantu bitegereza bakandika, nkavuga amagambo menshi nk'ay'abagombozi bakandika gusa, bakaba bagiye ntacyo bambwiye. Aha. None se mudugudu wawe ntacyo yakubwiye? Ndumva ntacyo pe, ntacyo. Okay. Ngaho witegereza ntacyo. Iyo Rufonse se yaba yarabibabwiye? Oya nta kidasanzwe nigenzura twarimo nta kindi. Umuyobozi rwose ibyo mwatubwiye ko tutagomba gukomeza guhanga amaso inkunga duhabwa kuko izagera igahagarara. Oya sukubeshya. Niko bimeze Nadine. Kuko inkunga y'ingoboka ihabwa abagore batwite n'abafite abana bari munsi y'imyaka 2 ntabwo izahoraho. Niyo mpamvu tubashishikariza kuyikoresha neza, kuboneza urubyaro, gushaka uko namwe mugira icyo mukora kugira ngo ejo hazaza muzigire. Ibyo mutubwiye byose ngerageza kubishyira mu bikorwa rwose. No gutera ibiti by'imbuto nakabiteye nuko ahomba atari wanjye. Ariko nk'imboga hari inyuma nazinze mu mufuka ngira ngo mwazibonye. Uya wivuga byinshi twabibonye Nadine. Kandi ni byiza ko twagutunguye tugasanga wita ku isuku. Shakibondo ukifite utarayigurishije nka bamwe na bamwe tujya dusanga batakifite. Yewe no kura narabitangiye rwose ubu nkura amandazi ariko rwose kuko igishora ari gito sinabasha kubona ama nkodesha inzu urebye ubundi no hafi no kubyara. Ibibazo ufite Rufonse yarabitubwiye niyo mpamvu natwe twaje nk'itsinda kugira ngo tubigenzure. Niba mwarira ko yabeshye rwose ntabwo Rufonse ajya abeshya rwose narabimubwiye imibereho ntinyoroheye ariko mu by'ukuri nanjye nta kizanshima nko kubasha kwigira nkava mu bafashwa nkifasha byaba ngo nkafasha n'abandi. Ibyo ni byiza. Nicyo ngukundira rwose sore uhora n'ibiganiro bidashira. Ariko Nyiramari uyu mugore Mukagasana mwamwakiriye gute muri koperative yacu ngo aze kuninura? Kuba muri koperative yemeza abanyamuryango bashya se kuki utamwanze? Yego se kuvuga nabi Nyiramari. Sori natangiye kuvuga ibyanjye simbona Nyiramari zarahindurije. Yewe arahinduriza se ahinduriza mu biki? Ariko se kuba ubukwe bwo kumusaba butarabaye bikubabariza iki koko Nyiramari? Ariko se utababara yabameza ate koko? Uko mwese muri ababyeyi iyo mutekereje Rangwida ntimwishyira mu mwanya we ngo mwumve umubabara afite koko. Aha ngiye sinjya nkunda kwikorera imitwaro y'abandi. Suko se rata Mukagasa ariko nimubwiza ukuri koko umuntu avunwa n'umutwaro atikoreye kubera iki? Sore na ntawe Mukagasana rero mwembi muri ababyeyi igikwiye no gushaka uko twanasura Rangwida ahubwo. Ute tukamusura Rangwida ngo ngwiki ngo dusura nde Rangwida tumusura mwiki tukaganira nawe diserega yagize ibibazo. Erega na Nyese aradukeneye nk'ababyeyi nyabusa
tukamubwira ko atari ishira ryiza irukanka imyaka tugezemo tuzi abakobwa benshi bagiye babengerwa kuri aritari ariko ubuzima bugakomeza ndetse bakabona abandi bagabo babakunda. ahubwo se wavuze ko buriya n'ubwe biriya byabaye ashobora kwiyunga n'uwo musore wari kumusaba ubukwe bugasubukura? nabyo byashoboka. nyiramariza nkuyeho ngo nde yiyunga nande rimwe se cyangwa ni kabiri wumvise umusore n'inkumi byagenze kuriya kandi bikarangira babanye? ntabwo wari kirisi. ese ko wagira ngo hari amakuru ufite tudafite Sori? ndayafite nyine niyo mpamvu ndi kubaseka rwose nivanyeyo. sinabivuze ukavuga ngo nayanjye Sori iteye kuhorana amakuru abandi tutamenye niko ko byagenze bite? ubukwe bwa Nyesi bwahagaritswe n'iki Sori? tubwire Sori niyihe mpamvu yatumye uriya musore asubika ubukwe ukaba uvuga ko hari impamvu yabiteye yatuma atasubirana na Nyesi? mwabagore mwe rero ndabibabwira ariko ndabasabye muramenye ntibizarenga mwebwe uko mwaje gukora muri koperative uyu munsi. uko ubizi se muri twebwe hari umunyamagambo urimo Sori? nta munyamagambo urambabarire mva murabanza munyemerere ko rwose ntawe muzabibwira. ntawe pe kuko nyine biramutse bigiye bikagera kuri Rangwida yabaririza uko mwabimenye ugasanga munteranyije n'uwabimbwiye yanyizeye kandi nawe yarabibwiwe na Rangwida mwizeye. ndabanza kubumva kuko nimwe mugize inama ifata ibyemezo. nibyo kuko ibibazo bya Nadine birumvikana. nk'uko umuyobozi w'umudugudu wabivuga anakoresha inkunga y'ingoboka ahabwa neza. ibyo ntitubishidikanyaho kuko n'abajyanama b'ubuzima barabyemeza anubahiriza amabwiriza ahabwa n'abaganga ntasiba ku gipimo agerageza gukora ngo anave mu bukene. erega niyo mpamvu amahirwe yasabye nge numva yayahabwa. igitifu ikoreshwa n'amarangamutima. gute se ubwo? murabizi dufite abantu benshi bakeneye ubufasha tworoheye use ejo n'undi ntiyaza ati nanjye mfite ibibazo ibi n'ibi nimunyorohereze ku buryo se yaza tumufiteho amakuru ko ari wa muntu urara mu kabari ko ari na wa wundi uhabwa inkunga y'ingoboka akayikoresha ibyo itagenewe tukamwumva. nibyo koko uriya mubyeyi Nadine amaze amezi 3 ari mu icumbi yahawe. anafata iyo nkunga y'ingoboka ihabwa abagore batwite n'abonsa mu miryango ikennye. ariko se yaricariye aririra agereka akaguru ku kandi ngo nzatungwa n'inkunga. oya pe yagerageje gushaka icyo akora twe turabizi neza. nakore nyine ave mu bukene ashaka inza yishyure areke gukomeza kubindiririza. kwa mugabo uvuze ijambo ribi cyane ntabwo ari ribi ariko ni ikinyarwanda mvuze niko umuntu yakumva ko yafashwa mu tuntu twose. mwigenzura byagaragaye ko yubahiriza gahunda zose ahabwa na muganga kandi yubahiriza amabwiriza y'abajyanama b'ubuzima. icyo muganga amubwiye gukosora utahasubirayo yagikosoye. umva rero mwabantu mwe kuko namwe mwabyiboneye uriya mubyeyi ari hafi kubyara ibyo ntimubizi kandi koko ubushobozi bwe buracyari buke pe kumushyira hanze byamusubiza inyuma. hanyuma akabyarira mu buzima bubi ari we n'umwana bakamererwa nabi uwo mwana twarindaga imirire mibi n'igwingira agahura nabyo. oya nibyo rwose. gitifu rero ndakumva ugiye kumubwira ko tumugeneye ikindi gihe gito akabyara agafata imbaraga agakora cyane kikazarangira ari mu batanga ubuhamya bwiza bakesha inkunga y'ingoboka yahabwa abagore batwite n'abonsa bikuye mu bukene. urakoze Sosiya maniragu nawe urakoze reka muhamagare. Nadi Karame ngwino ye. nari mbitabye. Nadina rero mu gitondo itsinda ryagusuye riragenda riraganira riragaruka turongera duhurira hano twongera kuganira none umwanzuro twafashe ndatekereza ari mwiza kuri wowe ariko tufashe kugira ngo twite ku buzima bwawe n'ubw'uwo mwana utwite. murakoze abayobozi bacu beza murakoze cyane murakarama Imana ibaha umugisha sinzi abakoze Sori n'ukuri. urumva ko atari agasuzuguro Oba? kuba nkubwije ukuri ko utazi neza icyo twagutoreye se ni ukugusuzugura? ni ukunsuzugura cyane kandi mwarimu aba yangiriye icyizere akansigira note ngo mbafashe kuzifata. kuzandika se warangiza ukazisiba umuntu ataramara kuzandika byo bikumariye iki? ibyo nshinzwe ariko ntiharimo uburangare bwanyu Oba. uravuze ngo njye ndi indangare? Obama ntunyumve nabi simvuze ngo uri indangare ariko nawe urabizi ko tugomba gukoresha umwanya muto kugira ngo dutangire irindi somo. ntacyo mfashije Marite ntacyo pe. Oba windakarera mani. urabizi neza ko maze iminsi ntaza kwiga ndwaye noneho nziye ndebera ibyo uri kunkorera. ariko si wowe navugaga pe
navugaga ba Gahera na ba Merive na bagenzi babo babona ati icyo nsigiye inshingano bakiganirira. iyi kutavuze ba Karine Annette na ba Peninasi nabo nyine bari muri abo, sibyo note batararangiza kuko bahugira mu kwiganirira. hanyuma baba nkabirenganiramo kuko nsigaranye intoki 3. Yesu we Oba miki sori nukuri mbabarira mani cirapa mbabarira ndakwinginze sinibukaga ibyakubayeho. ariko Marite reba ukomeza uku nguku nyitegereze neza nsigaranye izi ntoki 3 zonyine ku kuboko kw'iburyo yewe nazo ntizirakira neza urabona ko zababutse ndagerageza kuzikoresha uko ziri none ndebera ibyo buri kunkorera n'ukuri muri iri shuri. Ndakwinginze mbabarira Oba. ubu mugomba kumenya ko muri mu ishuri ryanyu mufite umuntu ufite ubumuga mukamukuriraho imbogamizi zose rega zimubuza kugera ku ntego ze. Ndabyemera ko nagukoshereje ariko sinari mbigambiriye byandenzeho mana ariko ndicikira. urongera ubyandike se? Ndagutiza note zanjye kugira ngo uze gufata izawe sibyo nibiri bugufashe se kandi mbabarira inshuti yanjye uzi ko nkomera cyane urambabariye Oba. Peace man niba mbabariye. rekeraho sori rekeraho rwose. njye nababwiye ngo ibyo muvuga byose nuko abana banyu bakiri batoya. muri mwe yaba hari ufite umukobwa w'inkumi cyangwa umusore yabyumva. ariko mba nabumvise rwose mukanyica ku buryo rero navuga ko Chris yakoze amakosa. yarayakoze akomeye cyane nako buriya ntiyakundaga Nyesi. ntiyamukundaga arata Nyiramari. niyirorere rwose umukobwa wacu azabona undi musore mwiza uzamwakira uko ari. Erega mwabigize ibyanyu uzi ko wagira ngo mwana mubyaye. Sukurata twese turababyeyi Mukagasa kumva ko umusore yabenze umukobwa atamuziza imico mibi atamuziza ikindi icyo ari cyo cyose ngo nuko yumvise ko yabyaye biragayitse. ni ukubona abantu bagenda mu modoka uriya muyobozi w'ikigo nderabuzima ndamugaye. ubu se ko Anyesi yabyaye Rupeza akiri umwana mutoya twese tubizi ko nyuma yo guca muri ibyo byose umwana w'umukobwa yitwaye neza agasubira mu ishuri akiga akarangiza amashuri ye ntajye kubikirara akagaruka iwabo i Nyarurembo. uravuga ibyo gusa vuga ko ntanatererana urundi rubyiruko makora urumva akaruhuriza hamwe kugira ngo bigishwe ku buzima bw'imyororokere ngo hato hatazagira uhura n'ibibazo nk'ibyo yahuye nabyo. nubwo hatabura ababigwamo ariko aba yabagiriye inama akanabashakira impuguke zitandukanye zikabigisha. ariko wagira ngo babaroze mwese ibyo rero ntabwo bikuraho ko ari umukobwa wabyariye iwabo. kandi hanze aha hari abakobwa bakiri bato beza batanabyaye cyane rwose. muri make twe dufite abakobwa bahuye n'ibyo bibazo dukureho nta bakwe tuzabona. yegora ukantengwa nta mugabo azabona kuko yagize ibyago agaterwa inda na musaza we amufashe ku ngufu. mana we si ibyo tuvuze Nyiramari. icyo mutavuze ni iki sera? Nyiramari tuza nshuti yanjye twese turabizi yuko kubyara atari impamvu yatuma abakobwa bahama iwabo. suko urumva n'undi byagwiririye wese abyumve yuko bitamubuza kuzabona umugabo rwose. erega mwakigikira uriya musore sha nuko ntamugeraho ngo muhukuri kwe. wamuhukuheze nyine biterwa n'umuntu ku giti cye rwose. Nyiramari ntubyumve nabi nawe ufite abahungu kandi ndabizi. uzi iki sori uzi iki? ngo nzi iki ndakizi reka nyikubwire nyine urumva noneho nako wakwishimira ko umuhungu wawe nka Korode Ndutiye cyangwa Ngenzi bakuzanira umukazana ufite umwana kandi hari abakobwa batabafite. impaka ni zose mu babyeyi b'i Nyarurembo wowe se urabyumva ute? naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. ikinamico Urunana mwitegurwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri Radio 10 kuwa 3 no kuwa 5 saa 11:30 z'umugoroba. ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. ushobora kandi gukurikira ikinamico Urunana kuri telefone yawe ukanda 845 ugakurikiza amabwiriza. uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo kuri Radio 10. dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha. Urunana.